tuzahora tubibabwira. Amadini yose Satani yamaze kwicaramo ubu yahawe intebe. Kabiri, amadini yose agiye guparticipa cyane kurenza uko mwabibonaga mu gukorera isi no kwinjiza imikoro y'Antikristo yose muri ayo madini. Ngo none ngo nta bantu bashobora kugira ababarera, none se aho uriho barakureze, ahubwo bari kukwirukankana bakujyana muri Gehinomu. Iryo dini urimo ntibakurera kuko ntacyo baguhaye kikurera. None se niba barakureze umaze gutera irihe ntambwe mu bireba no gusobanukirwa ijambo ry'Imana? Umaze gutera irihe ntambwe mu birebana n'agakiza? Wowe umaze guhindura abantu bangahe niba barakureze? Uwo mwana ugaburirwa nyuma y'imyaka 5 amadini yose azaba amaze kugaragaza neza uruhande ahagazemo, azaba amaze kugaragaza neza ko nta bugingo buyarimo. Uyu munsi muri iyi minsi y'imperuka duhagazemo hadutse abakobanyi benshi bakobana ibyo kugaruka kwa Yesu, batangiye no guhakana no gusenya inyigisho zibwira abantu uko Yesu agiye kugaruka. Iryo ni iterabwoba ngo kukimushaka kugira ngo abantu banga isi kandi Imana yarayibaremeye kugira ngo bayituremo, ngo ubutumwa bwose ngo bubwira abantu ko imperuka igeze, ngo bubwira abantu ko Yesu agiye kugaruka, ngo babwira yuko isi igiye kurangira, ngo ubwo so ubutumwa ngo murimo gutera abantu ubwoba mu bakanga. Ni ukuri kose nyuma y'imyaka 5 amadini yose abagenzi bajya mu ijuru bazaba bamaze kubona ko ariho Satani yicaye. Abizeye bose bahuzaga umutima n'inama, kandi nta numwe wagiraga ubwiko ku kintu, ahubwo byose barabisangiraga. Kandi intumwa zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya kuzuka k'umwami Yesu. Nuko rero ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba kuri abo bose. Nta mukene wababagamo kuko abari bafite amasambu bose cyangwa amazu babigurishaga bakazana ibiguzi by'ibyo baguze bakabishyira intumwa, nazo zikabigabanya abantu, umuntu wese agahabwa icyo akennye. Amen. Nituvuga ngo amadini aya ngaya Gikristo ntabwo ari itorero ahubwo ni amadini, mujye mwumva ikintu niba mushaka kujya mu ijuru. Ubu se singiye fondasiyo y'umurimo w'Imana, singiye fondasiyo y'amaturo akwiriye guturwa mu itorero, singiye birebana n'abantu ko bakwiye gukoresha ubutunzi bwabo. None abavuga ibya 10 babikura hehe? Niba twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, Yesu akaba ari we buye rikomeza imfuruka, none intumwa ziri kutugaragariza uko umurimo wakorwaga, ubundi nta mukene wakabaye muri ayo madini niba ko ari itorero rya Kristo. Ariko se niba ari itorero rya Kristo, kuki badakora ibihuye n'icyo tubonye mu byakozwe n'intumwa? Intumwa zatangiye zigenda, abo zibyaye baragenda, none wowe waricaye kandi wubatse ku rufatiro rw'izo ntumwa n'abahanuzi. Ubwo uri gusohoza icyo Yesu yavuze, uri mu idini ntabwo uri mu itorero. Ugasanga harimo umuntu uburara muri ririya dini, harimo uwabwiriwe, hari uwabuze minirivare y'umwana, hari uwabuze ayo kwishyura inzu yabamo icyumba na saro, hari uwo bahaye priyave, ahubwo kugira ngo bamushyigikire bakamutenga ngo abantu b'abakene wapi? Abakene barahejejwe. None aba bantu bubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, amatorero yubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, local churches. Niba iryo torero rikurikiza ibi ngibi, iryo ubamo rikurikiza ibidusomye, iryo ni ryo torero. Ariko niba ritabikurikiza, menya ngo uri mu idini kandi uzarimbukiramo, ntabwo uzigera ubona Yesu agarutse. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba. Ndonye ndagusuje kandi mwifuriza amahoro y'Imana nshuti mukundwa, kandi ndakuramukije aho uri hose. Mwese mufata umwanya mukadukurikira mukumva ubutumwa bwiza tugenda tubagezaho. Nashaka kubabwira ngo turi mu gukora mu gihe kibi kandi kigoye. Hari ijambo Pawulo yavuze ngo kizaba ari igihe kigoramye cy'ubugoryi, ariko abwira itorero ry'Ifilipi arababwira ngo icyo gihe rero muzabe amatabaza meza mumurikira abo bantu. Iki gihe rero turimo ni igihe gikomeye, ni igihe abantu badashaka kumva ubutumwa bwiza, ni igihe abantu bashaka kugenzurira Imana mu bwenge bw'isi, kandi bizigera bishoboka. Igihe cyose abantu batarashyira ubwenge bwabo bw'isi hasi ngo ubundi bakira ubwenge bw'Ijuru, aribwo bafasha kugenzura iby'isi, ntabwo bazagira bamenya Imana. Abantu bari gufata ubwenge bw'isi, ubumenyi, bagashaka kubugenzurisha ubwenge bw'Imana, kandi ubwo bwenge bw'Imana nibwo bwabahaye ibyo ngibyo bita ubwenge cyangwa se bita ubumenyi. Igihe cyose abantu batarafata ubwenge bw'Imana ngo aribwo bakira, ahubwo none aribwo bafasha kugenzura ibintu byose by'isi, bizabagora cyane kumva ubutumwa bwiza. Reka dusenge Imana kugira ngo ibane natwe. Icyo nicyo gihe duhagazemo kibi twashaka kubanza kuvuga. Turagushimira wowe bana natwe,
turagushimira wakoze subscribe. Nagira nkubwire ngo nukwigira neza kwawe, kandi natwe tumenya ko Imana iduhamagariye abantu kandi bahari dukurikira, tubana tugafatanya mu rugendo rujya mw'Ijuru. Mwami Yesu, turagushimiye mwanya mwiza duhaye. Habwa ikuzo n'icyubahiro kandi ushyirwe hejuru, kuko nawe uhwanye nawe. Uyu mwanya ni wa mwanya mwiza tuganira na bene data bose bari hano ku isi, kandi ni umwanya wo kugira ngo dutambutse ijambo ryawe ribashe kubohora abantu no kubakiza. Duciye bugufi mu mitima yacu, kuko uri wo kwizerwa ibihe byose. Ubutumwa bwiza uduhaye reka bugere ku mpera y'isi, reka bukiza abantu, bubohora abantu, bavane mu mwijima barimo, bubamurikire. Kuko iyo dusoma ijambo ryawe, Dawidi yaranditse muri Zaburi 119:105, aravanga ijambo ryawe n'itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Reka abantu bari bari mu mwijima, ijambo ry'Imana bagiye kumva ribabera umucyo, ribabera itabaza, ubundi babashe kumenya aho bahagaze, niba ari hazima cyangwa atari hazima. Babashe kumenya aho bari gukandagiza ikirenge, niba ari hazima cyangwa niba atari hazima. Barushaho kwezwa ku gato no ku kanini, barindira umwami wacu ugiye kugaruka. Nanjye ugiye kuvuga, reka mbe mikoro yawe kugira ngo abantu bumve ibyo ushaka. Kumva ko ijambo ryatubwira ngo nuko rero iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari bose kwihana. Mana ngaho bana natwe kandi tugire neza, cyubahiro kibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Amazina nk'uko bisanzwe nitwa Jalik Ikingeneye, ndi misiyoneri. Imana iduhamagariye kugira ngo dufashe abantu bashaka kujya mw'Ijuru, kuko abantu bose uko tubabona ari igihiriri, bajya mu madini, bajya muri hari amasinagogi yitwa isengero, ntabwo ariko bose bajya mw'Ijuru. Itorero rya Kristo rifite umwihariko. Nshuti z'Imana, umunsi twinjiye mu mateka y'itorero muzumva ibintu bikomeye, kuko ibintu byose byagiye bigera ku itorero kuva mu kinyejana cya mbere. Uyu munsi nibyo byagarutse biri gusohora ku bantu bose bari mu madini. Rero itorero misiyo yaryo no gukora kwaryo mu isi bitandukanye nuko amadini y'umunsi akora. Niyo mpamvu twigisha abantu tubereka ubutumwa bwiza niki. Ese umuntu uko akwiriye kumenya umuhamagaro we ni ryari, yawumenya ate? Ese inzira ijya mw'Ijuru iri muri ariya mazu abantu bajya kwicaramo bakaramya, bagahimbaza, bakababwira ibiryo n'amafaranga, bakabyina, bakitahira? Bibiliya yandikiwe bandi? Bibiliya yandikiwe abizera bose. Ntabwo Bibiliya yandikiwe bishop gusa, si paseri, si aposo, si padiri, si musenyeri. Ntabwo ari umuntu runaka uyoboye abantu benshi cyangwa se bake. Ahubwo Bibiliya yandikiwe umuntu wese witwa ko ari umukristo. Niba uzi neza ko uri umukristo, ugomba kumenya ko Bibiliya ari igitabo Imana yandikishije kugira ngo wowe kikuyobore. Bibiliya niyo jambo ryonyine ryagufasha, nta handi hantu ugiye ukarisoma, kuko yo ikwigisha gusenga, ikakwigisha kwiriza ubusa mu buryo bwa nyabwo, ikakwigisha kwirinda, ikakwereka isura y'isi uko isa, ikakwereka imigambi Satani afite y'isi, ikakwereka imikorere yose ya Antikristo mu isi, ikakwereka ubutegetsi bw'isi uko bwagiye bubaho, ubwagiye bukorera Imana, ubwagiye bukorera Satani, ikakuzanira politike y'isi yagiye ishaka kuyobya abantu. Bibiliya ikuzanira siyansi buryo iyobeje abantu, ikakuzanira filozofi. Bibiliya nta kintu kitarimo. So rero Bibiliya nicyo gitabo cyonyine cyagufasha kikagukuza, nta wundi muntu kwigishije. Kuko iyo ikubwiye ngo irinda ukirinda, ikakubwira ngo senga ugasenga ubudasiba nk'uko ibivuga, ikakubwira ngo iyiriza ubusa, dore uko biyiriza ubusa, none ni iki cyatuma uvuga ngo ntabwo uzajya mw'Ijuru? Duhora tubabwira ngo muriringira amadini, kandi amadini yamaze kwinjirirwamo. Satani ubu yahawe intebe mu madini yose, Satani yicayemo. Uzi ngo waramuhunze kandi aho wagiye ni wamusanze. Ubu abantu benshi bafite ibikomere bakomerekejwe n'amadini binjiyemo byinshi cyane, kandi aho ngaho niho bari bakwiriye kuruhukira, ariko ntabwo baharuhukiye, ahubwo barahageze barushaho gukomereka kurenza uko binjiye barakomeretse.
Hari abantu benshi bagiye bari mu nzira ijya Gehinomu bajya gukirizwa mu madini ngo nibo bagiye gukura agakiza. Uko bagiye bari mu nzira ijya Gehinomu bagenda gake bageze ubwo barushijeho gukuba abo basanze nk'ubwe byiri kuba bana b'Igehinomu. Iri jambo Yesu yigeze aribwira abafarisayo muri Matayo 23 arababwira ngo mwebwe banditse n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano, kuko muzererezwa mu misozi no mu nyanja no mu ngo z'abantu guhindura umuntu umwe gusa kugira ngo abe umuyoboke wanyu. Aravuga ngo kandi iyo mumuhinduye bituma abakuba inkubwe ebyiri ku mwana w'Igehinomu. Aravuga ngo mwabarandasi b'impumyi mwe, mwandyarya mwe, muzacika mute iteka ry'Igehinomu. Hari abantu benshi bagiye mu madini bazi ngo bagiye gukizwa, ahubwo bagize barushaho kuba babikurenza uko bari bameze batari bakizwa. Bagakwiriye kuba bakirindiriye Yesu akazabiyereka. Beneda tuzahora tubibabwira, amadini yose Satani yamaze kwicaramo ubu yahawe minebi. Kabiri, amadini yose agiye guparticipa cyane kurenza uko mwabibonaga mu gukorera isi no kwinjiza imikuru y'Antikristo yose muri ayo madini. Mugiye kubona aho abapaseri n'abaki bose bashingira abatinganyi, kuko abatinganyi bo mu madini barimo ndetse bamaze guhabwa n'intebe bafitemo n'ubuyobozi. None mugiye kubona aho batangiye kubashingira. Nshuti z'Imana, mugiye kubona aho abayobozi b'amadini bazana ibintu byose bakuye mu butegetsi bw'isi bakabizana babyejeje ko ari ukuri. Kuko rero mwanze gusoma Bibiliya mugakomeza gutamikwa n'ababayoboye, bizabagora kugira ngo muzamenye ko muri kujya Gehinomu. Ariko Imana idushyiriyeho, iduhagaritse kugira ngo tubibereke hakiri kare kandi tubabwire inzira mwacamo kugira ngo mukize ubugingo bwanyu. Hari abantu bari kudutuka, ariko kudutuka bitwongerera imbaraga zo kwamamaza ubutumwa bwiza. Hari n'abandi batangiye kudusebya, hari n'abatangiye kuvuga ngo turabafirimaso, ngo turi abahiriminati. Uko badutuka nuko badusebya biri gutuma izina rya Yesu ryamamara, kandi bo bari kwishyiraho urubanza. Barishyiraho urubanza. Bibiliya avuga ngo ubwenge bumenyekanira mu byo umuntu avuga. Abadukurikiye bajya mu ijuru bumva ubutumwa tuvuga. Niba tuvuga ibitari byo barabyumva. Ni Bibiliya twigisha gusa nta kindi tuvuga. Dufata Bibiliya tukerekana ukuri kw'ijambo ry'Imana. Aba rero badutuka bitwa ngo nabo ngo barimo gukorera Imana, navuga ngo ni ishyano bari kwirundaho. Twebwe turabasabira umugisha Imana ibarinde kandi izabarinde ko mwagerwaho n'ibyago, kuko murimo kurwanya umurimo w'Imana. Kandi ntawe urwanya Imana ngo ayitsinde, ahubwo Imana izagutsinda nukomeza kuyirwanya. Ikindi nuko ubutumwa bwiza ntibuzigera buhagarikwa na rimwe. Tuzabuvuga kugeza igihe twiyambuye umubiri upfa, tukazambara kudapfa iteka ryose. Kandi Imana irahari isapotinga ubutumwa bwiza tuvuga, irabushigikiye ibwerekeresha imbaraga zayo. Umuntu uzabwitamika imbere rero ubwo azahura n'Imana. So rero twebwe turabwira abantu ngo niba koko wicaye mu idini urimo ukabubona ibyo twigisha muri Bibiliya bidahura naho uri, sohokamo. Twavuga ngo sohokamo. Bamwe bati turasohokamo tujyayo. Murasohokamo mujya Yesu, ubundi aho mwari muriho habamariye iki? Abo ko barimo kubarushaho kubarimbuza. Uti uburere ngo none ngo nta bantu bashobora kugira ababarera. None se aho uriho barakureze, ahubwo bari kukwirukankana bakujyana muri Gehinomu. Iryo dini urimo ntibakurera kuko ntacyo baguhaye kikurera. None se niba barakureze umaze gutera irihe ntambwe mu bireba no gusobanukirwa ijambo ry'Imana? Umaze gutera irihe ntambwe mu bireba n'agakiza? Wowe umaze guhindura abantu bangahe niba barakureze? Uwo mwana ugaburirwa kuva avutse mu by'agakiza ko biravuga ngo bamwe bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo ko bana b'Imana. None niba waramwizeye ubwirijwe n'uwo muyobozi w'idini ryawe ubamo, ukavuka ubwa kabiri, ukaba umaze imyaka 5, 6, 3, 10 ahora kugaburira, ukaba utari wakura ngo ugere ku rwego rwo kuvuga ngo nanjye ndumva shaka guhindura abandi, ndumva shaka kwigisha abandi, ukaba utaragira gusobanukirwa ibintu bimwe muri Bibiliya, ugiye waruza ngo bishop wanjye ni uri bunyigisha, apostle ni unyigisha, ngo ngende kwa apostle runaka, ukaba utaragira nawe wakwisomera Bibiliya wowe ubwawe ngo igufashe. Uwo mugabura wakugaburiye ni ibiki yakugaburiye? Ese ubundi wowe ibyo wariye wumva ko byakumariye iki?
ese umwana ashobora kugaburirwa n'ababyeyi kuva avutse akazagira imyaka, uwo mwana akazagira imyaka 20 akigaburirwa n'ababyeyi ataratekereza nawe kuba yajya gushaka amafaranga ngabeho? None reba imyaka umaze mu idini ugaburirwa, urebe tujye mu myaka y'umubiri, urebe igihe wavukiye mu by'Agakiza, urebe imyaka umaze. Hari abamaze imyaka 45, hari abamaze 30, hari n'abamaze 50, hari abamaze 10, hari abamaze 20, hari abamaze 5, hari abamaze 3. Urebe watangiye bakugaburira wicaye imbere ya bishop wawe, paseri wawe, reverend wawe, bakugaburira umaze imyaka 40, 35, 30, 20 ucicaye bakikugaburira. Nta muntu n'umwe urabwiriza ngahinduke. Bibiliya nturayumva, urayisoma ngo ibyo usomamo ntubyumva, wayisoma ugasinzira, ubundi ukahora uyibitse ukajya uyubura ku cyumweru ugiye mu idini cyangwa ku isabato kuwa gatandatu, ukagenda pastor akakwigisha ukongera ukagenda ukayibika, ukavuga ati negereje ku cyumweru ukongera kugaburirwa. Tekereza iyo myaka yose kuba utaratekereza mu mutwe ngo ariko ni gute namara iyi myaka ntarajya mu rwego rwo kwisomera Bibiliya ngo nyumve? Ni gute najya muri iyi myaka yose maze ndi mu idini nkitegereje ngo pastor natanyigisha n'ubundi ntacyo urabimare kuza mu materaniro? Kuki wowe icyo kintu utagitekerezaho muvandi? Tutarinjira mu nyisho tugomba kwiga, dufite cya gitabo kuri nahishwe ku bantu bagikeneye. Ni igitabo cyiza cyane kirimo inyigisho za eschatology, inyigisho zirebana n'ibihe by'imperuka, inyigisho zirebana n'imikoro ya antikristo mu isi. Aha twasobanuye ingingo 12 nizo zikigize. Izi ngingo 12 ni izihe rero? Ingingo ya mbere irebana no kugaruka kwa Yesu ariko kuzamurwa kw'itorero. Ingingo ya kabiri irebana n'imikoro ya antikristo. Twasobanuye imikoro ya antikristo mu bihe bitatu, uko yakoze, uko ari gukora n'uko azakora. Ubwo aho ngaho twinjiye no mu bya politike, twerekana no mu madini inyigisho z'ubuyobe zirimo. Ingingo ya gatatu twasobanuraga ibirebana no gupimirwa imirimo kw'itorero. Ese itorero zapimirwa imirimo, ese itorero zajya mu rubanza? Ibitwara bisobanura muri iki gitabo. Ingingo ya kane twasobanuraga intangiriro y'ubukwe bw'umwana w'intama nkuko tusoma mu byahishwe 19:7 kugeza ku 9. Amagambo avuga ngo tunezerwe, twishime, twihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni wakaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Arambwira ati andika uti uhereye none hahirwa batoreye ubukwe bw'umwana w'intama, kandi ayo magambo ntayikuri kw'Imana. Urumva ko ubukwe burahari, Imana yarabuteguye. Rero ingingo ya kane tuba dusobanura intangiriro y'ubukwe bw'umwana w'intama. Hanyuma ingingo ya gatanu twigishaga ibirebana n'intambara yitwa Harimagedoni. Twasobanuye Harimagedoni icyo bisobanuye, twinjira mu byahishwe 16, dusobanura iyi ntambara uko izaba imeze, amahanga azayirwana, ibitero bazatera, uburyo Yesu ari uzirangiriza iyi ntambara. Ni intambara isi yose irindiriye, Satani arayizi, arimo no kwitegura, abami bamwe isi barimo barayitegura. Izi ntwaro mubona za nuclear barimo gukora niho zizarwanira, nibwo bazazikoresha, kuko ubu ntabwo bazikoresha bose bashira. Twasobanuye rero intambara ya Harimagedoni. Ingingo ya gatandatu twasobanuye iby'ingoma y'imyaka 1000 millennium, uburyo itorero rizimana na Kristo igihe kingana n'imyaka 1000 hano muri iyi si. Ingingo ya 7 twasobanuye iby'intambara ya kabiri igomba kuba mu isi yitwa intambara ya Gogi na Magogi. Aho twasobanuraga igice cya 20 cy'ibyahishwe. Iyi ntambara Gogi na Magogi twarayisobanuye uburyo Uburusiya buzaba buyirimo aribwo buyiyoboye. Dusobanura uburyo Satani azabohorwa nyuma y'ingoma y'imyaka 1000. Dusobanura uburyo azakoranya amahanga yose yo mu isi nkuko mu byahishwe 20 habivuga. Dusobanura ukuntu Yesu azamanura umuriro akabatwika. Hanyuma dusobanura ukuntu Yesu azatafata itorero akarizamukana mu ijuru. Aho rero nibo twasobanuye inyigisho z'abatemwe de Jehova zivuga yuko itorero abantu bazajya mu ijuru ari abantu 144. Izo nyigisho twarazikubise muri iki gitabo, inyigisho z'ubuyobe cyane ziri satanike. Hanyuma ingingo ya 8 twasobanuye ibirebana no kuzamurwa kw'itorero rya kumurikirwa Imana data twese mu ijuru, ndetse n'ikaze rizahabwa n'Imana n'ibizima n'abamarayika, na Yesu zaba uri kumwe naryo arizamukanye.
ingingo ya 9 twavuzemo ibirebana n'urubanza ruzaba ku batuye isi ubwo zaba habayeho umuzuko wa kabiri w'abanyabyaha baza gucirwa urubanza, ndetse dusobana n'uburyo itorero zaba riri muri uwo mwanya wo gucira abanyabyaha bose urubanza. Dusobanura umuzuko wa kabiri kuzaba ameze n'abazazuka baribo. Ingingo ya 10 twasobanuye ibirebana no kwinjizwa mu murwa wa Yerusalemu nshya Yesu agiye kudutegurira nk'uko yabivuze muri Yohana igice cya 14 kuva ku murongo wa 3 cyangwa kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6. Aha rero twinjiye kuri uyu murwa turabusobanura uburyo Yohana yawubonye n'amazina yawo n'uburyo abahanuzi bagiye bawishurirwa n'intumwa, buri muntu wese uko agiye wishurirwa n'izina agiye wita. Pawulo nawo uburyo yawise. Dusobanura amazina ageze mu 8 uyu murwa witwa Yerusalemu. Ingingo ya 11 ni igitaramo gikomeye cy'akataraboneka kizabera muri uwo murwa, kizaba kirimo korali enye: korali y'abamarayika, korali y'Abisiraheli, korali y'abanyamahanga, korali ya Yesu n'Imana Data wa twese. Icyo gitaramo twarakigaragaje mu byahishuwe ndetse n'uburyo Imana izaririmba. Bibiliya igaragaza ko Imana izaririmba itorero. Ibyo twarabigaragaje, Bibiliya irabivuga. Ingingo ya nyuma ya 12 no kumanurwa k'umurwa wera Yerusalemu nshya izamanuka ije mu isi. Urumva aho twari tugeze mu gice cya 21 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5, aho Yohana yavuze ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Mbona urembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Numva ijwi rirenga rivuye mu ijuru rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo, iba Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, cyangwa umuborogo, cyangwa gutaka, cyangwa kuribwa, kuko ibya mbere bishize. Yicaye kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya. Aho rero twasobanuraga noneho ingingo ya nyuma irebana n'ubugingo bw'iteka ryose, ukuntu umuntu azongera kuba iteka n'iteka nta mibabaro. Izo ni ingingo 12 zigize kino gitabo Kuri nahishwe. Niba ushaka kumenya ukuri wahishwe, ukamenya ubutumwa bwiza, ukamenya agakiza cyari cyo, ibyiringiro byawe bikaba bihamye bishyitse, twari iki gitabo cyitwa Kuri nahishwe, kugira ngo ukomere mu gakiza, wumve ibintu wahishwe mu madini wabayemo cyangwa surimo, hanyuma ubashe gukomera. Nimero zacu urazireba ngo kuri channel yacu, urebe hasi urazibonaho, utwandikiye kuri WhatsApp cyangwa duhamagare. Aho uri hose ku isi kirahagera, mu ntara kirahagera z'u Rwanda, imodoka zirwa zigitwara, mu bindi bihugu by'Uburayi na Amerika na za Australia byose kigerayo. Polisi y'u Rwanda niho tukinyuza tukacyohereza, hanyuma mu bihugu bya Afrika n'ubundi polisi y'u Rwanda iradufasha. Imana igumugisha. Niba ushaka gukura gitware. Tugaruke, duherutse kwiga inyigisho imeze iti. Inyigisho twize twari turimo kureba amazina y'itorero cyangwa amazina Yesu yaduhaye, ariko ayo mazina akaba ari amazina ahuza n'Imana yadugize cyo. Mbego uko Imana yaduhinduye bitewe no kwizera Yesu, turagaruka bikaduhindukira n'amazina yacu. Twari turi gusobanurira amazina, ndabyibuka mu kiganiro cy'ubushize twari turimo kuvuga ibyayo mazina, kugira ngo abantu bareke kwishingikiriza ku madini bavuga ngo none se nituva mu madini tuzajya kwegaburo ryera gute, nituva mu madini tuzashingirwa gute cyangwa tuzashingira gute, nituva mu madini tuzabatizwa nande, ninde uzatubatiza, nituva mu madini ninde uzasengera abana bacu, nituva mu madini ninde uzabasha kunshingura napfuye. Bagushyingura batagushyingura, iyo wapfuye uba wapfuye. Amadini rero ibyo ni ubuheza nguni yafashe ku buryo abantu badashobora kumva ko kuva mu idini ari ugukiza ubugingo, ahubwo bakumva kuva mu idini ari ukuyoba. Kandi ahubwo none kuba mu idini nibwo buyobe bwa mbere, kuko babigisha inyigisho zo kubayobya cyangwa kubajijisha mukebwira ko mujya mu ijuru kandi muri kurimbuka. N'amadini muvuga ngo ntabwo ibiragaragara ko akorana na Satani, ni ukuri kose
nyuma y'imyaka 5 amadini yose abagenzi bajya mu ijuru bazaba bamaze kubona ko ariho Satani yicaye. Kuko uko bucya nuko bwije niko amadini arushaho, abayobozi bayo barushaho kwivanga no kwidubika mu isi cyane, no gukorana na leta z'isi, no gukoreshwa na Satani, no kugira irari ryo kugira ngo bagire icyo bageraho. Bakaba babeshya n'ubutumwa bwiza, bagahimba ubundi butumwa kugira ngo babashe gutera imbere. Tubahaye imyaka 5, umuntu uzumva iki kiganiro nyuma y'imyaka 5 azamenye ko twari twarabihanuye. Nyuma y'imyaka 5 amadini yose azaba amaze kugaragaza neza uruhande ahagazemo, azaba amaze kugaragaza neza ko nta bugingo buyarimo, buri wese azabyibonera. Ikiganiro duherutse gutanga niba ugikeneye ni ikiganiro kivuga ngo dore ubundi buyobe amadini yigisha, barababeshya ntabwo ari byo, ibi uzabicika niwe uzabona ubugingo. Iki ni ikiganiro duherutse gukora tuvuga amazina Imana yaduhaye agendana n'imihamagaro twahamagawe, ariko kandi ayo mazina nuko Imana yatunyize bikaba bihagije ko wabaho udafite idini ujyamo, ahubwo uterana n'abantu 2 cyangwa 3 cyangwa 10 mu rugo rwawe ahuba, cyangwa ukajya ahandi aho bateraniye mu rugo mugasenga mukigana ijambo ry'Imana mugakizwa mukajya mu ijuru, utinjiye muri radini. Kuko amadini yose afite ubuzima gatozi kandi yahawe amabwiriza na za leta kugira ngo bayakurikize. Kandi iyo witegereje leta z'isi, ubuyobozi bw'isi bwo intego y'abayobozi nuko bafasha abaturage mu ruhande rw'umubiri, ariko iby'umwuka ntabyo bazi. Itoro rya Kristo rishinzwe kubungabunga ubuzima bwo mu mwuka kugira ngo abantu babashe kugirana ubusabane hagati yabo n'Imana. Iyo rero abantu bavuga ko bayoboye itorero cyangwa se barihagarikiye, bakaba badashobora kubungabunga ubuzima bw'itorero bwo mu buryo bw'umwuka ngo bakomeze banigishe mu bihugu barimo, bereka abayobozi b'ibihugu ko ibintu barimo kuzana nubwo bifasha abantu mu mubiri ariko ubugingo bwabo buzarimbuka, ntabwo iryo riba rikiri itorero, ahubwo ryahindutse idini ririmo kuyobora abantu kujya kurimbuka. Barumye giho baracecekane bashobora kuvuga ukuri. Itorero ryo rero rihora ricunganwa n'ikintu gishobora kuzanwa na leta, gishobora kuzana umuntu wari we wese, nubwo cyaba kigira neza umubiri ariko gishobora kwafekta ubugingo, kuko umubiri niwo cyane Satani acaho kugira ngo azaturimbuze. Ubuyobozi bw'isi bwo rero ibintu byose bakora ni ukugira neza abaturage mu kugira ngo babeho nta bukene, nta nzara, nta kubaho nawe mu yandi magambo. Ariko rimwe na rimwe kuko abayobozi b'isi nabo bafite ubundi buyobozi bubayoboye bukorana na Satani. Ibi tubivuga kenshi. Ubwo buyobozi ni ubuheze. Hari abafirimaso, tuzi ko abafirimaso bagizwe n'imiryango 33. Ibi ni ibintu bizwe rwose n'abantu batari bazi bamaze kumenya, kandi abafirimaso ntabwo bahisha barigaragaza. Hakaba iriminate aribo banyabwenge cyangwa siniti z'abafirimaso, mbega zatoranirijwe kugira ngo zigende zirushaho gucengeza amatwara ya freemasonizi mu bantu bose batuye mu isi ndetse no mu madini hose. Hakaza abajesuiti, aricyo gisirikare cy'Ubutaliyani cyangwa se cyo kwa papa kivuga ko gihagarariye iyobokamana no kwigisha Yesu, ariko bo nabuntu ibyo bahagarariye no gucengeza inyigisho mu madini yose ya Gipantekote cyangwa se amadini ya Giprotestani, kuko abaprotestanti baka inyigisho z'Iroma kwa papa. Abajesuiti rero bo bashyiriweho kugira ngo bagarure bacengeze inyigisho za Katolike muri ayo madini, muri bo bagenda binjiramo nk'abakristo baje gukizwa, ariko intego ari iyo. Hakaza abitwa abarozi kuruwa, noneho hakaza igishushanyo cy'ubutegetsi bwa Antikristo mu kuyobora isi yose cyitwa umuryango w'abibumbye, aricyo none iyo miryango yindi icishamo ayo mabwiriza. Uwo muryango kuko uyoboye isi yose, uwo noneho mu manama akorwa n'abaperezida bose bahuye n'abandi bayobozi b'ibihugu bakazana ibyo bahawe na ya miryango, noneho bakabitegeka abayobozi b'ibihugu kubijyana nabo bakabishyira mu bikorwa. So rero ubutegetsi bw'isi bwo urumva buri mu butware bwa Satani.
kuko mu butware bwa Satani bibyo bakora bazi ko bagira neza abaturage, kandi nibyo mu ruhande rw'umubiri. Na Bibiliya tubwira ngo tubagandukire tububahe, ariko itorero rya Kristo ligandukira ubutegetsi bw'isi mu gihe ibyo ubutegetsi bw'isi buzana bidashobora na gato kuviyora amategeko y'ijuru ariyo jambo ry'Imana. Naho niba bazanye ibintu bishobora kuba bitugira neza mu ruhande rw'umubiri, ariko bikaba byakwafekta ubugingo bwacu bigatuma tubasha kubana n'Imana nabi, ibyo ngibyo turabirwanya. Rero amadini kuko nayo yahindutse leta n'abanyapolitiki, ikindi kandi ntibasenga, ntibasoma ijambo ry'Imana, bafite izindi nyungu bagendereye mu bayoboye. Ikindi ntabwo batoza abo bayoboye ngo barere babakuze nabo bazabasengere bajyana ubutumwa bwiza. Kandi misiyo ya Yesu nuko tugomba kubwirizwa, twarangiza tukabatizwa, nyuma yo kubatizwa tukigishwa, tugatozwa, nyuma yaho tugasengerwa tukagenda. Niko birivuga muri Matayo 28:19. Amadini y'ibyo ntabikora. Twigeze kubabwira ngo ziriya nzu murimo murareba twita amasinagogi, ariko benshi bise isengero, kandi urusengero ari wowe. Muri ya mazina 7 twabonye ko urusengero izina rya mbere ni wowe urusengero rw'Imana, kandi witwa urusengero rw'Imana. Noneho barabeshya ngo ziranzo nizo sengero. Muri ayo mazina rero urusengero rw'Imana, muri ari amasinagogi rero murimo murareba, twabasobanuriye ko hariya hagomba kuba ari ahantu abayobozi b'amadini bagomba kwifashisha batraininga abo babwirije ubutumwa, bagafata Bibiliya bakabigisha, bakabatraininga, bakabereka misiyo ya Yesu yasigiye itorero. Kuko itorero ni twebwe tugomba kugiza ubutumwa kumera y'isi Yesu akagaruka. Uyu munsi muri iyi minsi y'imperuka duhagazemo hadutse abakobanyi benshi bakobana ibyo kugaruka kwa Yesu, batangiye no guhakana no gusenya inyigisho zibwira abantu uko Yesu agiye kugaruka. Iryo ni iterabwoba, ngo kuki mushaka kugira ngo abantu banga isi kandi Imana yarayibaremeye kugira ngo bayituremo, ngo ubutumwa bwose ngo bubwira abantu ko imperuka igeze, ngo bubwira abantu ko Yesu agiye kugaruka, ngo babwira yuko isi igiye kurangira, ngo ubwo se ubutumwa ngo murimo gutera abantu ubwoba mu bakanga. Aba Petero yarabahanuye avuga yuko mu minsi y'imperuka hazaduka abakobanyi bakobana basenya ibyo kugaruka kwa Yesu. Ubuse si byo biriho, kandi abenshi bamo kubivuga nababaye mu madini bamazemo imyaka irenga 10-20-30, kuko bamaze kumenyera Imana no kumenyera ibyo bintu. Umunsi bakizwa bababwira ko Yesu agiye kugaruka, none nabyo babonye bamaze guhaga, umurengo urabafashe, bararya buri munsi, amafaranga arinjira, bamaze kunanirwa gusenga no kwiriza ubusa, ijambo ry'Imana ntibigeze baryiga, batangiye noneho guhakana no gusenya ubutumwa bubwira abantu ko turi mu mperuka, isi igiye kurangira, Yesu agiye kugaruka. Bari kubihakana cyane babivuye imuzi, kubera ko nyine ntibigeze bigishwa kugira ngo babashe guhaguruka ngo bajyane ubutumwa. Isi irabaryoheye wa mugani w'aba bandi, ntabwo ubwo butumwa bushaka. So rero icyo kiganiro cyaratambutse, umuntu ugishaka yagikurikira akumva aya mazina 7. Izina rya 7 twasobanuye ko Yesu yatugize abatambyi. Kwa turi gusobanura rero uburyo turi abatambyi tukaba twitwa n'abatambyi. Noneho iki kiganiro giherutse twasobanuraga amwe mu mabwiriza, amategeko yahawe abatambyi. Twavuze ibintu bigeze kuri 5. Uyu munsi turashaka kugaruka ku bindi nibuza nka 2. Nyuma yaho tukajya ku izina noneho rya nyuma tuzasorezaho. Yesu yavuze ko twahindutse abami. Guhinduka abami turashaka kubereka amabwiriza, amategeko cyangwa se ibintu 12 bigize indangagaciro y'umwami, bigaragaza bigize indangagaciro y'umwami. Bira byose no kubanza kumenya koko ese turi abami nk'itoro rya Kristo. Ukwiye kumenya neza niba uri umwami kandi ukanabyakira nk'ukuri. Naho mu gihe utarabyakira n'ubundi kwitwara nk'umwami no kugira indangagaciro z'umwami ntazo uzagira. Ikibazo Bibiliya abantu barayisoma ariko ntibizere birimo, ntago babyemera nk'ukuri. Hari ibyo bemera minyuze irari ry'imitima yabo, hakaba n'ibindi bajonjora batemera. Ariko niba wemera Bibiliya kandi kwemera ko ariyo jambo ryonyine ryagufasha kuzajya mu ijuru, ugomba kumenya no kwakira kuri umwami. Nyuma noneho tukareba
ni izihe ndangagaciro zigize umwami. Icyo nicyo tuza guherutsaho, ariko tushaka kugaruka uyu munsi ku zindi ndangagaciro nk'ebyiri, kuko ubushize twari twavuze indangagaciro zigize kuri 5 zigize umutambyi. Ko twabonye ko Yesu yatugize abatambyi, aduhindura abatambyi, ariko tukaba twitwa n'abatambyi. Dusenya inyigisho zibwira abantu gutanga ibya 10, kuko ibya 10 byahabwaga abatambyi. Icyitonderwa, hari abantu bari kutubeshyera buzuye abadayimoni bari kurwanya ubutumwa bwiza, ngo tubwira abantu ko bakwiriye kureka gutanga ibya 10 n'amaturo. Twebwe twigishije kandi turakigisha ko niba Yesu yaratugize abatambyi, kandi ubutambyi bwo kwa Lewi nibwo Imana yaravuze ko bagomba guhabwa icya 10. None ubwo butambyi bwarahindutse, ubu hari ubutambyi bwo kwa Yuda, kuko Yesu niwe wahindutse umutambyi mukuru, aduhindura abatambyi bato. Ibi twarabyize cyane, icyo kiganiro mu kijyeho muracyumva, n'icyakibanjirije byose biriho. Niba turi abatambyi bato, Yesu akaba ari umutambyi mukuru, icya 10 kirahabwa nde? Kandi n'ubutambyi bwo kwa Lewi bwarahindutse bari bwo kwa Yuda, kandi Yuda nta hantu Mose yigeze avuga ibirebana n'ubutambyi kwa Yuda. Kandi twabonye mu Baheburayo igice cya 7 aho Bibiliya ivuga ngo nuko rero niba ubutambyi bwarahindutse, ngo n'amategeko nayo akwiriye guhinduka. None kuki abantu bakiri mu mategeko y'icya 10 cyahabwaga bene Lewi, hanyuma Abalewi bamara kugifata nabo muri icyo cya 10 bahawe bagakoramo ikindi cya 10 bakakijyana mu rusengero rw'i Yerusalemu kugira ngo abatambyi bajye bakirya? Kuki amadini akigisha icya 10 kandi birivuga ko ubutambyi bwahindutse? Cyo ni icya mbere. Icya kabiri, kandi ubwo butambyi bwahindutse bukaba bwaragiye kwa Yuda, kandi Yuda ntacyo Bibiliya bivuga ku birebana n'ibya 10. Icya gatatu, Bibiliya ikabigaragaza ko Yesu ari we mutambyi mukuru, kuko ari intare y'umuryango wa Yuda, akaba igiti cya Dawidi. Icya kane, twebwe abamwizeye tukaba turi abatambyi bato. None icya 10 kirahabwa nde? Ese ubundi kuki bakigarura kandi cyari mu isezerano rya kera kandi gihabwa Abalewi? Amaturo, Bibiliya ivuga ko itoro ry'i Yerusalemu cyakozwe n'intumwa kuva ku gice cya 3, cya 4, cya 5, bagaragaza uburyo umurimo wakorwaga. Inzandiko za Pawulo urwa mbere n'urwa kabiri, turi kubabwira ko dushaka gutangira inyigisho za Bibiliya. Tuzabereka isezerano rya kera agaciro karyo n'isezerano rishya, ariko Bibiliya igaragaza neza yuko amaturo agomba guturwa, kuko itorero ry'i Yerusalemu ari ryo torero ry'intumwa, kandi biravuga ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kugira ngo umenye neza umurimo w'Imana ukorwa mu birebana no gukoresha ubutunzi. Soma ibyakozwe n'intumwa kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice nibuza cya 7. Bibiliya tubwira ku gice cya 4 ngo abizera bose bahuzaga umutima n'inama, ngo kandi nta muntu n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu cye, ahubwo byose barabisangiraga. Ngo kandi intumwa zakomezaga kugwiriza imbaraga zo guhamya kuzuka kwa Yesu, ngo nuko rero umwami Imana akabongerera abakizwa. Basangiraga ubutunzi bwabo, bigatuma ngo nta mukene ubabamo. Bazanaga amaturo y'ibyo bagurishije n'ibindi, ubuzima bwakomeza. Ariko nta hantu wabona bigeze intumwa zisaba icya 10. Nta n'ahantu bitugaragariza ko hari uwazanye icya 10. Fondasiyo y'itorero mu buryo bwo gukoresha ubutunzi bwacu ni ibyakozwe n'intumwa, kureba uko itorero rya mbere ry'i Yerusalemu ryatangiye. Kabiri, intumwa Pawulo niwe watangije ibyo bita amaroko churches. Icyitonderwa, ntabwo Pawulo yatangije amadini, yatangije local churches, agenda atangiza amatorero mu ngo. Uko abantu bagwiriye niko bagiye bipangira kubaka inzu yo kujya bahuriramo kuko ari benshi. Ariko Pawulo si wabagira inama ngo bubake inzu, ahubwo yabwirizaga ubutumwa, amatorero agatangirira mu ngo. Niyo mpamvu uzasanga ari ahantu agiye yandika mu gutanga intashyo ngo umuntu ahirize itorero ryo mu rugo rwo kwa kanaka. Ibi tuzabigeraho, tuzabyiga. Nyuma uko bagendaga bagwira niko bubatse ziriya nzu bazita isengero, kandi ari bo nsengero z'ukuri Imana igaragaza. Nta hantu muri Bibiliya wasoma ngo biri kwereke ko urusengero, iyi nzu tubona ari rwo rusengero. Bibiliya ivuga ko umuntu ari rwo rusengero rw'Imana ituramo igenderamo. Hanyuma
Pawulo nta hantu yigeze abwira abo bantu ayo matorero y'amaroko churches yo mu ngo cyangwa yagezeho baragwira bubaka inzu zo guteraniramo. Nta hantu Pawulo yigeze avuga ngo mutange icyacumi, ahubwo yarababwira ngo musonzoranye imiya, nimuteranye amafaranga. Imiya ni amafaranga. Mwese nimuzane n'undazane, nzagira Odikiya, nzajyayo kuvuga ubutumwa bwiza, nzafashe n'abakene bariyo. Bo bazanaga ubutunzi bwabo. Iki gihe turimo nta limite Imana yigeze itanga mu gutanga amaturo, kuko icyacumi ni limite kuba rewe. Noneho isezerano rishya nta cyacumi Imana yavuze, ahubwo muri iki gihe dutanga ibirenze icyacumi bitewe n'ubushobozi dufite, kandi tukabitanga nta tegeko Imana idushizeho. Mu gihe bya kera ryari itegeko rigendana n'igihano, tubitanga kubw'umutima ukunze, ndetse tugakora nk'abakora bakorera iwacu, kuko turi abana b'Imana twavutse ubwa kabiri. Umwana mu rugo iwabo akora imirimo kandi nta limite agira mu gukora imirimo. Natwe rero ko turi abana b'Imana twavutse ubwa kabiri, dukora imirimo dukurikije urukundo rw'Imana muri twe, kuko Imana ari data. Muri iki gihe rero abantu mu gutanga amaturo bagomba gutanga n'ibirenze icyacumi, ariko nabwo ntabwo ari itegeko, ni umutima ubishaka kandi wavutse ubwa kabiri. Cyangwa se ukaba watanga n'ibiri munsi y'icyacumi biturutse mu bushobozi ufite. Nta hantu rero Bibiliya itwereka Pawulo atangiza amaroko churches yigeze avuga ngo mutange icyacumi. Nta hantu tubona intumwa i Yerusalemu zabwiye abantu gutanga ibyacumi, ahubwo bazanaga ibyabo bagafashanya, bigatuma nta mukene ubabamo. Murebe mu madini ubukene burimo. Mu madini niho ahantu hari abakene. Mu idini habamo ituro ry'icyacumi. Kabiri, ituro ngo ry'umutima ukunze. Gatatu, ituro ry'ishimwe. Kane, ituro ry'inyubako. Gatanu, ituro ry'abakene. Niba haturwa ituro ry'icyacumi, kabiri ituro ry'umutima ukunze, gatatu ituro ry'ishimwe, kane ituro ry'inyubako, gatanu ituro ry'abakene. Ari ugasanga abakene ntibashira, niba bapangiye imishinga ngo nibuza ababakenuri. Ubundi amadini yakabaye nta mukene yabamo nk'uko itorero ry'i Yerusalemu ryari rihari. Nitubabwira ngo ntabwo ari itorero ahubwo ni amadini, mujye mu byumva. Murebe abakene bari muri ayo madini. Kandi Bishop arakize, agendera mu modoka, ashobora kuba ari V8, ashobora kuba agendera muri Range Rover, ashobora kuba ari kugendera muri RAV4 November, ashobora kuba ari kugendera mu imodoka zihenze Land Cruiser n'ibindi n'ibindi. Ariko abakene baruzuye kandi barakomeza gukora kutwo bafite, bakazana gutura, ariko bagakene. Ubundi nta mukene wakabaye muri ayo madini niba koko ari itorero rya Kristo. Ariko se niba ari itorero rya Kristo, kuki badakora ibihuye n'icyo tubonye mu byakozwe n'intumwa? Dukwiriye gusobanukirwa ifoto, ipica y'itorero rya Kristo iyo ariyo, tukamenya ngo itorero rya Kristo ni ibiki biriranga. Abefesi ibice 2 umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 22 haravuze ngo, nuko nimukira abashyitsi n'abasohoke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo Yesu niwe birikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu Mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Amen. Murumva ko muri Yesu tuba inzu iteranijwe neza, tukaba urusengero rw'Imana rwo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka, tukaba n'inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Ikitonderwa, uyu murongo wa 20 yaravuze ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Iyo bavuze ngo urufatiro, bashatse kwerekana ngo intumwa, abahanuzi niyo fondasiyo twebwe twubatseho. Twe turandi mabuye cyangwa amatafari, ariko biri twita amabuye ntabwo twita amatafari. Igaragaza ko abandi bose itorero rya Kristo ryavutse yikabyarwa n'intumwa, twubatse kuri fondasiyo. Iyo fondasiyo ikaba ari intumwa n'abahanuzi. None iyo fondasiyo y'intumwa n'abahanuzi ni uwuhe murongo baduhaye wo kuba turi itorero rya Kristo, nuko itorero rya Kristo rikwiriye gukorera Imana?
Yesu we ngo noneho niwe buye rikomeza imfuruka. Iyo bavuze imfuruka babashatse kuvuga mu mahuriro y'ibikuta, ubwo ni mu nguni y'inzu. Twabyita ko Yesu ari nk'inkingi ifatirwaho ibindi byose, ibindi bikuta. So rero niba birivuze ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, turashaka kureba intumwa zakoze zite. Cyo ni cyambere mu birebana n'amaturo n'ibyacumi. Abaheburayo 12:1 haravuze ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwaho dutegekwa twihanganye. Igicucu cy'abahamya kivuzwa ahangaha ni ikihe? Ni izo ntumwa n'abo bahanuzi batubanjirije. None ni gute bakoze umurimo w'Imana? Ibyakozwe n'intumwa, igice cya 4. Reka ariho dusoma hanyuma dusengera aho ngaho, tubone kongera kugaruka ku ndangagaciro mu kindi kiganiro umutambyi agize, cyangwa indangagaciro zigize umutambyi. Byakozwe n'intumwa 4:32 haravuze ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo uko abakristo ba mbere basangiraga ibyabo. Bakakana kumvise basangiraga ibyabo. 3:2 abizeye bose bahuzaga umutima n'inama, kandi nta numwe wagiraga ubwiko ku kintu, ahubwo byose barabisangiraga. Kandi intumwa zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya kuzuka ku mwami Yesu. Nuko rero ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba kuri abo bose. Nta mukene wababagamo, kuko abari bafite amasambu bose cyangwa amazu babigurishaga, bakazana ibiguzi by'ibyo baguze bakabishyira intumwa, nazo zikabigabanya abantu, umuntu wese agahabwa icyo akennye. Amen. None inshuti zanjye, nituvuga ngo amadini aya ngaya gikristo ntabwo ari itorero, ahubwo ni amadini. Mujye mwumva ikintu, niba mushaka kujya mu ijuru, ni mu byanga muzarimbuka, ntacyo tutakora. Twebwe turasohoza icyo Imana yadutumye. Ubu se singiye fondasiyo y'umurimo w'Imana, singiye fondasiyo y'amaturo akwiriye guturwa mu itorero, singiye birebana n'abantu ko bakwiye gukoresha ubutunzi bwabo. None abavuga ibyacumi babikura hehe? Niba twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, Yesu akaba ari we buye rikomeza imfuruka, none intumwa ziri kutugaragariza uko umurimo wakorwaga. Abantu bose bagurishaga ibyabo, amazu, imirima, bakazana bagaha intumwa ibyo byose. Intumwa nazo zikagabanya abakene bose babarimo, ngo bigatuma nta mukene ubabamo. Amadini ko ari gukora, cyangwa aya mafaranga abakristo batura b'abakene agabana bishopu na bamwe mu bo bafatanyije. Hanyuma abakristo bagakomeza gukena, ugasanga harimo umuntu uburara muri ririya dini, harimo uwabwiriwe, hari uwabuze minirivare y'umwana, hari uwabuze ayo kwishyura inzu yabamo icyumba na saro, hari uwo bahaye priyave, ahubwo kugira ngo bamushyigikire bakamutenga ngo abantu b'abakene wapi? Abakene barahejejwe. None aba bantu bubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Amatorero yubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, local churches. Niba iryo torero rikurikiza ibi ngibi, iryubamo rikurikiza ibidusomye, iryo ni ryo torero. Ariko niba ritabikurikiza, menya ngo uri mu idini kandi uzarimbukiramo. Ntabwo uzigera ubona Yesu agarutse. Nupfa uzagenda urimbuke. Niba utabibona ibidusomye ngibi, amaturo akwiriye guturwa ayariyo, uko itorero rikwiye kubaho nta mukene uririmo, uko ugomba gufata ubutunzi bwawe ukabugabanya abakene mwese mukagira ubuzima bwiza, ukaba utabibona, bishop akaba arashyizeho limit yo gukorera Imana ngo icyacumi kandi ari cy'abarewe, ubutambyi bwarahindutse. Menya ngo arakujisha ugiye kurimbuka. Wubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, reba ibyo intumwa n'abahanuzi bakoze. Aha dusomye ni igitoro ry'Yerusalemu ryavukaga umwuka bura yamanutse. Pawulo nawe dusomye ntabwo yigeze abwira abantu ngo nibatanga ibyacumi, ari we watangije amaroko cyashize ahantu henshi mu banyamahanga. Yarababwiraga ngo muteranye ibyanyu mume nzajya bunaka mfashe y'abakene. Ntabwo yigeze ashyiraho ikibo cyo gutura ibi n'ibi. Ntigeze avuga ngo muzane icyacumi, ahubwo yaranabisenye. None kubutambyi bwahindutse kucyo abantu bakomeza guhagarara mu isezerano rya kera kubw'inyungu zabo. Niba rero uri umukristo, reba urufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ari rwo kurikiza. Mureke kutureba, murebe Bibiliya, kuko twebwe urandeba surandeba bikumarira iki? Wanuka, wanyanga, wandwanya, uzagarukwaho n'ingaruka
zuko wanze kumva ubutumwa bwiza, kuko giye ibyo ndi kuvuga si ibyanjye, ahubwo ndi kwerekana Bibiliya ikivuga. Kandi wemera Bibiliya ko ari ryo jambo ry'Imana rikuyobora kuzajya mu ijuru. Niba uyemera, kuki tugera ku bintu bikugonga ukarwanya ukuri? Urarwanya Imana n'urwanya twebwe. So rero abantu muri mu madini, niba ibi bintu mutabibona, mukamubona amaturo ari guturwa atandukanye n'aya tubonye muri Bibiliya, mukaba mubona bagaruye ibya 10, hongo udapfa. Kiza ubugingo bwawe, naho nibo byanze urarimbutse. Twasobanuraga itorero rya nyaryo ritari idini. Niyo mpamvu iyo ugiye muri Yakobo yagarutse kuri icyo kintu, agaragaza noneho idini nyakuri, ariko yabivuze kuko abantu bakunda idini kurenza itorero. Nyuma mubwira idini ryati reka wowe urimo kuvana abantu bavana mu itorero ubajyana he? Iryo se ni itorero? Niba iryo dini wicayemo ridakurikiza ibingibi tubonye ntabwo ari itorero, ni idini. None urabyita itorero? Itorero rya Kristo ryubakiye ku ntumwa n'abahanuzi, n'amabwiriza rigenderaho, n'indangagaciro rigenderaho nizishingiye ku ntumwa n'abahanuzi kuko aribo rufatiro. Noneho rigakurikiza ibyo Yesu yigishije n'umwana nazo zashyize mu bikorwa. Urwandiko rwa Yakobo igice cya mbere umurongo wa 26, umuntu nibwira ko ari umunyadini ntagenga ururimi rwe, ahubwo akishuka mu mutima, idini ry'uwo muntu riba ari ubusa. Mvano no 27, idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese miri icyambere no gusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo. Kabiri no kwirinda kutanduzwa n'ibyisi. Urumva za mfubyi, b'abapfakazi, b'abakene. Niyo mpamvu Yerusalemu abizeye bose bazanaga ibyabo, bakagurisha amasambu, bakagurisha amazu yabo, bakazana amafaranga, bagahinumwa ati mugabanye abakene, twese tubeho turi mu buzima bwiza, he kugira umukene ubamo. Urumva rero ntago rikiri idini. Yakobo ryise idini kuko abantu bakunda idini kurenza itorero, kugira ngo abashe kumvisha abantu ko niba koko bakunze idini bamenye idini ryari ryo, kuko yarabizi ko nibamara kumva ibyo bintu bakabikora bizaba bitakiri idini, ahubwo ryahindutse itorero rya Kristo, ryahindutse inzu y'Imana, ryahindutse urusengero rw'Imana, gusura imfubyi n'abapfakazi mu mibereho yabo, mu mibabaro yabo. Kabiri kwirinda kutanduzwa n'ibyisi. Ubusa abantu bari mu madini banduzwa n'ibyisi birimo biraza byose bangana iki? Guhera kuri abo bayobozi b'amadini n'ibisi iri kwanduza ku rwego rukomeye. Nshuti yanjye, niba ushaka kujya mu ijuru, kiza ubugingo bwawe, urebe icyo birivuga, nugisanga kitari mu idini urimo, sohokamo. Hanyuma twebwe turahari ngo dufashe abantu, tubigisha ijambo ry'Imana ku rubuga mpuzamahanga. Abantu bari kwiga Bibiliya ku rubuga rwa WhatsApp, abantu bari kubaza ibibazo kuri AYALONI, abagenzi bari gukuraho ubutumwa. Turasengera abantu bamaze kwizera Yesu umwami n'umukiza, barimo gukomera mu gakiza. Mu gihe gito abantu bagiye kuzenguruka isi bavuga ubutumwa bwiza. Turimo kubatiza abantu bizeye, ibintu byose biragenda neza, umurimo w'Imana uri muraguka. Hanyuma icyo bita noneho management kuri abo bantu bose abasohotse mu madini, turi kumwe, baratwandikira, baraduhamagara. Mu Rwanda hamaze kuboneka abantu benshi, i Burundi bamaze kuboneka bishyize hamwe, muri Uganda bamaze kuboneka bishyize hamwe, Kenya, Amerika, Australia, Canada, aho hose hamaze kuboneka abantu twagiye tubegeranya, bagenda bishyira hamwe kugira ngo babashe kugira ubumwe bubaka umurimo w'Imana. Turi kubatoza, turi kubigisha, mu minsi mike bagiye guhaguruka bavuga ubutumwa. Ntabwo twebwe dushaka abantu bo kwiharira, turashaka abantu bamenya misiyo ya Yesu. Yesu yaravuze ngo nimugende, ntiyavuze ngo mwicare, ntiyavuze ngo musazire muri ayo mazu. Mugende kuko ubutumwa bwiza bukwiye kugera ku mpera y'isi. Matayo 24:14, Yesu yarivugiye ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu mahanga yose, ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza ayo mahanga, ngo nuko imeruka izahera ko isohore. None ni bande bazajyana ubutumwa bwiza? Nabizera. None ko mwicaye mu madini mukaba mumazemo imyaka n'imyaniko, mugasaziramo mugapfa bakabashyingura, nimusohoze misiyo ya Yesu ukanagenda nta bumenyi ufite mu ijambo ry'Imana. Urumva aho hantu ari mu itorero, intumwa zatangiye zigenda, abo zibyaye baragenda, none wewe waricaye kandi wubatse ku rufatiro rw'izo ntumwa n'abahanuzi. Ubwo uri gusohoza icyo Yesu yavuze, uri mu idini ntabwo uri mu itorero. So rero
management irahari, tuyoboye abantu benshi ku isi. Mu Rwanda hamaze kuboneka abantu benshi, abo turabonana nabo bishyize hamwe bagira ahantu bagenda bahurira bagasenga bakiga ijambo ry'Imana. I Burundi barahari benshi, muri Kenya barahari, Uganda barahari, Tanzania ndibwira ko ho ntabwo baraboneka, hanyuma Amerika, Canada barahari benshi bamaze kuboneka kandi bari mu rugendo rujya mw'Ijuru. Turi kumwe, turi kwigisha ijambo ry'Imana, bari kwiga Bibiliya, turaje dutangiye no kuri AYALONI. Hanyuma rero wowe uvangura rwanya urwane n'Imana. Twebwe turi gukora mu gihe Imana yatubwiye, turi mu gihe Imana yatubwiye, ntabwo ibyo turimo turi gukina. Rero abatwita abafirimaso, abatwita eliminate, nimuvuge ubwenge bumenyekanira mu byo umuntu avuga. Niba turi kuvuga nk'ibyo mwebwe mujya gusoma mu bitabo aho gusoma Bibiliya, ubwo hazaboneka abavuga ukuri n'abatavuga ukuri, kandi mu gihe gito bigiye gushyirwa ahagaragara abakorera Imana batayikorera. Ubu byaratangiye, Imana iri kugenda ibigaragaza gake gake. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kubw'ubutumwa bwiza utugejejeho. Dusabiye umuntu wese warubanye natwe muri iyi gahunda kugira ngo umukomeze kandi umenyeshe ubutumwa bwiza cyari cyo, abashe gukizwa kandi ahindukire ave mu nzira mbi ahagazemo, yinjire mu nzira nziza. Aha agaciro igitabo cyitwa Bibiliya, kuko benshi barabeshya ngo bakunda ijambo ryawe tubona muri iki gitabo cyitwa Bibiliya ariko batarikunda. Ngaho rero fasha umuntu wese wadukurikiye, maze kandi umukomereze muri urugendo. Icyo bakiriye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana iguhe umugisha kandi Imana igukomeze, kandi Yesu aragukunda niba uyoborwa n'ijambo rye. Mugire ibihe byiza. Ikiganiro nakagaruka ku ndangagaciro zindi ziranga umutambyi. Mugire ibihe byiza. Shalom shalom. Nitugerayo tuzahora turiri, zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Abrahamu, tuzahora